Yes, nguha ikaze nanone kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vidi Frank nkuko bisanzwe ikaze nawe aho waba uri hose nguha ikaze aho waba uri kudukurikiranira ushobora kuba uri hanze y'u Rwanda ariho udukurikiranira gatanu kuri gatanu cyangwa surino mu gihugu cy'u Rwanda kaba ariho udukurikiranira nizere ko uri tayari kugira ngo tujyane muri aya makuru atari ivumbi ngiye kuba nkugezaho kuri uyu munsi wo kuwa kabiri ndeka noneho tujyane ne gatanu kuri gatanu sharinga aya makuru bana vuba noneho twihute cyane turebe ibiri kuvugwa ku isi byazindutse bivugwa ku isi ya rurema dutuyemo niba uri hanze y'u Rwanda ukaba ari huri mu Bubiligi cyangwa mu Bufaransa cyangwa uherereye muri Denmark cyangwa muri Finland aho ni mu Burayi cyangwa muri Suède nawe tuguhaye ikaze wumva ururimi rw'ikinyarwanda reka twihute cyane no muri leta z'umwe za Amerika muri leta zitandukanye za Miami ndetse na Chicago Ohio Texas na Houston mwese tubahaye ikaze muze tubane muri aya makuru ishano riraguye rero na ritunguye abantu benshi cyane ndetse ari ibintu bitunguranye cyane cyane mu buryo utashobora gupfa kumenya n'ishano kirero mu Burayi indege yo mu indege ya Otan yahagurutse mu gihugu cya Spain none yihagurutse mu gihugu cya Spain yerekeraga mu Budage iyi ndege iragenda yari irimo abantu bane bari kwerekeza mu Budage ariko kandi bikavugwa ko iyi ndege yari ya Otan mu kwerekera irimo iragenda yafashe ikirere yagiye nyuma yaje gukomeza iragenda niba twabyita kuyoba numbaze kuko jyewe ndabona mu makuru hano bivuga yuko yari irimo kujya mu Budage irimo abantu bane abashoferi umushoferi ndetse n'abandi bari kumwe nayo muri iyi ndege ya Otan ariko ikaba yari ihagurutse muri Spain iyi ndege mu kugenda yagiye ikirere cya yerekeragamo iza kukivamo ahubwo yerekera hejuru y'inyanja yitwa Ballistic Sea iyi rero Ballistic Sea ni inyanja nini cyane cyane isa naho ihana imbibi na Latvia Latvia rero murumva ko ubugiye mu bice hafi byo mu Burusiya ariko kandi iyi ndege ikaba yerekeje mu kirere cy'iyi nyanja yabigaragara ko mu kinyamakuru ivuga ko yataye ikirere yagombaga kujyamo mu Budage ahubwo igahita yerekeza mu kindi kirere cyo mu cya Ballistic Sea none ikaba ariho yagiye rero iyi ndege nuko abashinzwe gucunga indege ziba ziri mu birere ziri kugenda nabo bavuze ko iyi ndege bayibonye ariko bakayibona iri mu kirere ndetse bari kubagerageza kuba bavugana n'abayirimo ariko bagatanga amasinyari ndetse bakagerageza no gutanga no kubavugisha ariko ntihagira ikintu na kimwe babasubiza gusa bakavuga ko indege yari irimo iri kugenda iri nko mu birometero mu bugejuru hafi 400 nyuma mu gukomeza indege iri kugenda bavuga ko bari barimo kuyireba ndetse bakanabitugaragariza uburyo bayirebagamo iri kugenda noneho nyuma yaje kuta ikirere yagombaga kuba yakwerekezamo ijya mu Budage ahubwo ijya hejuru ya Ballistic Sea noneho nibwo bakomeje kuyikurikirana bageze aho ngaho iza kubura sinyare cyangwa network noneho bakajya babona ntabwo sinyare zayo cyangwa kuba bavugana nayo cyangwa kuba bagishobora kuyikontrola bitagikunda indege bakomeza kuyibura bagenda bayibura kugeza ubwo bageze aho neza indege bayoberwa irengero ryayo nibwo rero baje kubimenyesha Otan wayibwira yuko indege yabo ishobora kuba hari bayobewe neza ahantu y'icyerekezo irimo ndetse Otan yo byakomeje kubaza Abadage niba iyo ndege yabashije kugera muri icyo gihugu cy'Ubudage barabihakana bavuga ko batigeze babasha kuyibona icyabaye n'iki Otan yahagurukije ibindi birege bikomeye cyane noneho nabyo bijya gutangira gushakisha kugira ngo birebe ahantu iyi ndege yaba yerekeye babandi bari bashinzwe kuba bari gucunga indege no kureba indege ziba zinyura mu birere babwiye Otan ko iyi ndege itigeze yerekeza mu kirere cy'Ubudage ahubwo bayibonye iri kwerekeza hejuru y'ikirere cy'amazi cya Ballistic Sea noneho rero
n'aba Otani mu guhaguruka bagurukije ibindi birege bya karahabutaka byabo ndetse by'intambara bahise baza batangira gushakisha ndetse bakoresha ibishoboka byose no kureba hejuru y'iyi nyanja barimo bashakisha ngo barebe ko iyi ndege bashobora kuba bayenda yaguye mu mazi cyangwa ikaba yagize ikibazo gusa abangaba bashinzwe kureba iby'indege bavuze ko ubwo batangiraga kuyireba yari iri mu birometero hafi 400 mu bugejuru ariko nyuma itangiye gusa naho iri kuyoba isa naho iri kumanuka isa nigenda yageze ahiza mu birometero hafi 1500 ariko nta muntu bari kubona uyirimo kuko ubundi abantu ngo barimo babasha kuvugana n'abari hasi bakabasha kujyana 5-5 bumvikana rero ngo bo sinyale zageze aho zirabura na network zirabura burundu noneho iyi ndege bayoberwa irengero ryabo iyi ndege rero kugeza ubu yijyateje ikibazo n'impagarara nyinshi cyane ya Otan kuko Otan yiragira iti ntabwo turi kumva neza ukuntu iyi ndege ishobora kubura kuko hano kino gice yari irimo ntabwo ari igice ntabwo ari igice cyitwa Bamuda ati kuko iyo kijya kuba ari ikirere cya Bamuda iki gice cya Bamuda yindi ushobora kuba utakizi ni igice kibamo ibintu mbega wavuga kibamo Bazimu kibamo ibintu byinshi biteye ubwoba kenshi cyane byagiye binavugwa ko indege igiye mu kirere cya Bamuda ko idakunda kugaruka byanze bikunze abadayimoni cyangwa se abazimu baba muri kino gice cya Bamuda barayikurura ibirimo byose bakabitwara cyangwa se n'indege bakayitwara burundu rero ni Otan yavugaga ati ko iyi ndege itariri mu gice cya Bamuda ni gute ishobora kubura no mu mazi tukaba tuyishakamo ntituyibone ntabwo turi kumenya neza irengero ry'iyi ndege nta nubwo turi kumenya neza ikibazo cyaba cyabaye Otan irimo irakeka uruntu Latvia ndetse n'Uburusiya ko bashobora kuba aribo bayobeje iyi ndege ariko kandi nta kintu na kimenyetso na kimwe cyerekana ko Latvia cyangwa se Uburusiya hari ukuntu baba babifiteho connection kuko bo bavuga ko ababibabwiye bavuga ko indege yageze ikagenda ibura yonyine ubwayo ndetse ikabura na sinyale bakayoberwa icyerekezo kindi yafashemo kandi ubundi yari iri mu cyerekezo kizima iri kwerekeza mu Budage dore ko yahagurutse muri Espagne iri kwerekeza mu Budage igatangira gusa n'igenda iyo biyoba kugeza ubwo bayibuze nta n'uri kumva cyangwa uri gukeka irengero ryayo cyangwa kumva nakakirazira kuba bavuga bati iyi ndege iherereye ahanga kandi noneho ikindi gitangaje cyatumye Otan ihaguruka navuga ko iyi ndege yari irimo ibintu byinshi by'amabanga ya Otan yagombaga kuba igomba kwerekeza mu gihugu cy'Ubudage kugira ngo ibishyikirize abantu abo byari byagenewe cyangwa se abandi bakozi ba Otan bari muri iki gihugu cyo mu Budage kugeza ubu rero iyi ndege yateje impagarara cyane ku mugabane w'i Burayi niyo nkuru ihari ntiyiri gucicikana ntabwo bari kumenya neza ahantu kuko no mu mazi bagerageje gukoramo ibintu byose by'ubushakashatsi barayibona na za ndege za Karundura za Otan zibasha kuba zashakisha ikintu cyaguye mu mazi zakujeho burundu zabonye ko iyi ndege itari kuboneka ndetse batari kumenya neza n'icyerekezo yaba yagiyemo ariko kandi ruhande rumwe bakavuga ko yaramutse yagiye mu kindi gihugu niyo yaba Latvia cyangwa mu Burusiya byanze bikunze biba byoroshye ko iyo ndege yamenyekana ahantu iri cyangwa se ikaba yafashwe gitumo ibyo byose ngo byamenyekana ariko ngo amayobera ahari nta sinyale nimwe igaragaza inzira yakomeje nyuma yo guta inzira yerekezagamo mu Budage ngayo nguko narababwiye nti buri makuru yose tugomba gukora ibishoboka byose tukayabageza uwiteka aguhezagire